Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyari muri gahunda y'isengesho ry'iminsi 3 yo gushima. Turashima Imana rero uyu munsi kubw'ibyo yadukoreye. Haleluya. Imana yadukoreye ibikomeye, dukwiriye gushima. Yaduhaye umwana wayo w'ikinege, yitambaho igitambo kitagira inenge ku bwacu, ibyo turashima. Ejo twarashimye n'uyu munsi turacyakomeza kubishima. Ntabwo wavuga ngo ikinara gishimye ngo sinzongera, oya, turakomeza gushima kuko bimwe bihagitse mu bindi, bishamitse mu bindi, mbese bimeze nk'igiti kimwe gifite amashami menshi. Ntabwo rero wavuga ngo ubwo uri kwishami ngo igiti buriya wakivuyeho, ya igiti ni ugushima, hanyuma ibyo turi kugenda dushima bigiye bifatanye. Uyu munsi rero reka dushime kubw'ibyo yadukoreye. Hari indirimbo ivuga ngo twaje Mana yacu tuje kugushima. Iyo ndirimbo rero ni ukuvuga ngo ikubiyemo amashimwe menshi cyane twakabaye tuvuga, menshi cyane. Ibitero byayo ifite ibitero byinshi bigeze nko kuri 11, ariko byose ni amashimwe. Ku buryo rero navuga nti kugira ngo turusheho kwegerana n'Imana, mbese wadufatanye neza gushima, buri wese azayishake arebe ibitero byayo, niyo utayiririmba ariko ubishoboye nyine birumvikana, ukajya uzirikana amagambo yayo, ukareba iby'Imana yagukoreye. Ni byinshi rero. Uriya muntu wayihimbye birashoboka ko Imana yari yamuhishuriye, nyine yamurambuye amaso abona ibyo Imana yamukoreye, nuko aririmba iriya ndirimbo. Natwe rero tujya gusenga no gushima kubera iby'Imana idukorera, kuko umuririmbyi aravuga ngo nitwe duherutse kugusaba ngo uduhe amahoro, uturindire ubuzima, warabiduhaye urabyuzuza, none natwe twaje kukubwira ko twe n'abacu dushimira, urakarama. Haleluya. Ni ukuvuga ngo twari duherutse mu maso y'Imana, tuje kuyisaba ngo iturindire ubuzima. Byari byakomeye. Imana rero irabikora. Haleluya. Imana yarakoze cyane. None rero uyu munsi tuje gushima kubw'ibyo yadukoreye. Muvandimwe rero, kugira ngo iri sengesho uryinjiremo neza, birasaba ko ufata akanya ukareba ese iby'Imana yagukoreye ni ibihe. Hari ibintu byinshi cyane Imana yakoze wenda ukaba utabibona, kubera ko se ikibi nk'uko twabivugaga ejo ajya dutera kubona ibitararangiye kugira ngo tujye duhora mu maganya n'agahinda. Ni ibiki Imana yagukoreye? Reka ngufashe gutekereza. Wari urwaye. Ku myaka ufite ndahamya ko umaze kurwara indwara zitari munsi y'ebyiri. Izo ndwara zose ntabwo ukizirwaye. Ya mvugo ya nta joro ridacya ni ukuri nawe yakugezeho. Hari ijoro wababaye, hari ijoro wumvaga ritari buke kuryarakeye. Haleluya. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ukize inkuba ngo arayiganira. Ubu nawe uri kuganira inkuba kubera ko wayikize. Haleluya. Amina. Mbese Yezu wakuvanye aho hantu wamushimute? Nanjye ndumva nifuza yuko umbwira, wumva wamushimute? Ituro se wamutura iki? Yezu yakugiriye neza. Ntabwo yigeze yihererana na kimwe mu byo yari afite. Ari umubiri yarawuduhaye, ari roho yarayiduhaye, yaduhaye umubyeyi we, yaduhaye kiliziya, yaduhaye amasakaramentu, Yezu yaduhaye se. Ubwo icyo Yezu atakoze n'iki koko? Yadukoreye ibyo kuri roho n'ibyo ku mubiri. Ibyo rero nibyo bitumye dusubiye imbere ye gushima. Yaguhaye noneho ibyo ku mubiri, reka tubirebe. Yaguhaye ubwiza. Burya rero naho waba wireba wowe ukabona uri mubi, ariko ejo hari ikigereranyo cy'abantu twarebye, abantu barwaye indwara yo mu mutwe ituma wenda bambara ubusa cyangwa se batavuga ibikwiriye mu gihe gikwiriye. Bya bindi twebwe twita urukozasoni, bo ntibagira isoni zo kwivuga kuko ubwenge buba
butagihura n'amagambo. Ibyo ngibyo twarabiganiriyeho ejo, ariko kandi tujye twibuka n'abantu barwaje abo bantu, kuko nabo baba bafite ibibazo, baba baremerewe. Tekereza rero nko kuba ari umubyeyi wawe ameze gutyo, ari umwana wawe se umeze gutyo, nawe utekereze ko uwo musonga uba ukuriho. Abo nabo rero tujye twibuka kubasabira. Tunashime ko tutari muri abo ngabo, kuko kuba utarimo muvandimwe nta kiguzi watanze. Haleluya. Ntacyo. Urushobora kuba wicaye ukavuga uti mfite abana 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bitewe n'abo Nyagasani. Umwe se cyangwa 2, reka tuvuge gutyo. Ariko se iyo ubona ari bazima, harya ubwo wumva waratanze iki? Ukabona abana bawe bose ni bazima, urababwira bakumva, baragerageza wenda gukora kugira ngo biteze imbere, naho baba batarabakira, ariko ukabona ko nta numwe w'umutamutwe muri bo. Ibyo ngibyo utabishima Imana, uba wumva koko Imana izaguha iki? Kirusi ibyo ngibyo yaguhaye koko. Yaduhaye iby'umubiri, duha n'ibya roho. Ibya roho ejo twabiganiriyeho cyane, turi kureba ukuntu Yesu yatwitangiye. Uyu munsi turi kureba noneho iby'umubiri. Mu by'umubiri rero Nyagasani Imana yacu yatugiriye neza, aduha ubwo bwiza, aduha icyo gikundiro, aduha ubwo buranga, naho wowe waba utabyibonaho ariko urabifite. Kuko uko biri kose hari abantu bifuza gusa nawe, hari n'ukurira akavuga ati yo yaba nasaga n'uri, mu gihe wowe uri kuvuga ngo ubusa ubu ndiho. Yaguhaye rero icyo gihagararo, yaguhaye ayo magambo, ubwo bwenge buhura n'amagambo nuko ukavuga ibikwiriye, yaguhaye kubasha kureba kure ugatekereza. Ibyo byose ni ibintu ukwiriye gushimira Imana. Hari abo yagiye atetesha ku buryo bw'ikirenga, wenda tuvuge nk'abantu bari mu mahanga, mbivugaho kenshi, yaguhaye n'iyo viza ariko n'ayo mahanga uyajyamo. Ubu ngubu urayavugurura rwose, urayazenguruka, abantu bakavuga bati dore umuntu indimi urazivuga, wajya mu biro byaho ukavuga bakagira ngo uri umunyagihugu bakagira ngo uri umunyagihugu waho, kandi wenda waragiye ukuze cyangwa se wenda waragiye uri mutoya, peu importe igihe waba waragendeye, ariko niko byagenze. Hari benshi rero, impamvu ndi kubikubwira, birashoboka ko waba ubabariye muri ayo mahanga ukavuga uti ubundi rwose ni imiruho, ni imihate gusa, naraharungurutse Yesu yampaye rifite njya mbivuga, nabonye ubuzima bwaho butoroshye. Ku buryo rero ushobora kuba uri kwijujuta uvuga uti si umuntu yabaho gutya kugeza ryari. Je nagezeyo ndabye ukuntu abantu biruka, nta uzuza undi, nawe ureba undi, ndavuga nako mva imiroho iri waba, ariko aba bantu bararushye. Abantu badashobora kubona n'akanya ko kuvuga ngo reka twishimishe, twishime, bahora hejuru kugenda, ari abasaza, ari abakecuru, ari abana, bose bagira ngo bafite utumashini mu birenge, wariruka we. Ariko rero ubuzima nabwo ntabwo ari ubuzima bworoheje. Ushobora kuba rero uburimo muvandimwe, ukaba ubona ko bukugoye cyane, ariko reka ngufashe gushima ku bwabwo. Nuko ubu mu bihugu byacu cyane cyane muri Afurika, hari abantu benshi bagenda bapfa bazira gushakisha, mbese bari gusesera bashakisha aho baca kugira ngo binjire muri icyo gihugu wowe urimo. Viza bakazishaka bakazibura. Hari abari mu butayu bw'amasengesho bari gusaba viza, hari abari mu mibabaro inyuranye bari gushakisha ukuntu bagera kuri viza. Wowe Imana yayiguhaye ku buntu, irangije iguha nationality, iguha ubuntu, irangije iguha no gukora, wenda tuvuge ukora utwo dufake job, ariko ubayeho, ugira gutyo ugatunga umuryango wawe aho uri, kandi ugatunga n'umuryango wawe aho ngaho wenda wakomotse wavuye. Ibyo rero ayo yose ni amashimwe, kandi abantu babirimo burya Sekibi yaduteye kubona ko ibintu byose ari ibisanzwe. Burya iyo umuntu ari gushaka viza aba ari kurira avuga ati Mana niyo wansaba iki n'iki nagikora, ariko viza nkayibona. Namaze kuyibona gerayo ibyumweru 2 ugatangira kumva ubu nibwo buzima nashakaga, ubu si ibi n'ibiki, ugatangira noneho kurira kandi warasabaga ukutirije. Ngiki cyo Sekibi yateye mu mitima y'abantu, guhora bashaka, guhora barira, guhora baganya, batishimira uko babayeho. Imana rero yaguhaye viza, ujye uyishimira.
reka nongere nkubwire n'Imana yaguhaye yo gukandagira mu ndege rega nayo ujye uyishimira. Ariko uzi ko hari abantu benshi uretse kuyibona mu kirere cyakora kera twararebaga hejuru dore indege, ariko utashobora utanarota kuzayikandagira. None mwayikandagiye, ariko nk'ubwo ngubwo koko ayo mashimwe nutayatanga haryo uzatangaze wagiye mu cyogajuru. None wagiye kuri Marisahari niho uzavuga uti Imana ashimwa se. Ko nugerayo uzasanga wenda ngo hari imigabane bajya batubwira bagenda bavumbura abashakashatsi ngo basanga bwo itariho ubuzima bubereye abantu, mbese itaryoheye ubuzima bwa muntu. Nayo mpamvu batatubwira ngo tujye guturayo. None se icyo gihe noneho ise ntimara kuzura bavuze ngo ntitujye gutura aho hantu hari ubuzima hari umwuka udahagije, nibwo se tuzashima? Reka dushime tugishoboye. Njya mbwira Yezu neka ngushime nkiriho, ningera no hirya yanga sanga bashima nzakomeza ngushimire. Haleluya. Tuzakomeza dushime rero. Imana yakugiriye neza. Reka mfashe ababyeyi. Imana yakugiriye neza iguha urubyaro n'Imana yo gushimwa. Noneho rero rwa rubyaro urarubona rukura, nta effort ukora kugira ngo umwana akure. Bo birumvikana ushobora kuba umugaburira ukamwuhagira, ariko bira ntabwo ari byo bituma akura. Icyo warukizi burya rero barya baba bashizemo umwuka, ntabwo ari uko babuze ababuhagira, si nuko babuze ibiryo, si uko ibiryo biba byabuze, ahubwo Imana iba yavuze ngo isaha irageze. Wowe rero abawe ni bazima, urabagaburira bakabirya, urabakarabya amavuta n'abafata n'isabuni kabafata, rega nabyo reka tujye tubishimira. Ariko waruzi n'ikindi, hari abantu nagiye nturana nabo bakubitira abana kurya. Umwana ababyeyi bakaba bafite byose ariko umwana atagira apeti. Ibyo rero nabyo ni ibintu byose tuba tukwiye gushimira Imana. Tugashimira Imana rero ibintu byose. Niba wenda tuvuge uravuga uti ngewe nabuze urubyaro, shimira Imana ko wabonye umugabo. Hari abakobwa benshi uyu munsi bari ku mavi babuze abagabo. Erega buriya mu Kinyarwanda turavuga ngo nyakagore ngo iruta nyagakobwa. Buri gihe wabaye umugore ntabwo buryo uzahambanwa ikara. Kera mu Kinyarwanda ngo iyo umuntu yapfaga ari ingaragu bamuhambanaga ikara. Niba ari byo simbizi, ariko ibyo niko babivugaga mu muco, niko batwigishije. Ni ukuvuga rero ngo ubu ntukiri umukobwa, wabaye umugore, ufite uwakugize umugore. Nawe musore ufite uwakugize umugabo, byibuze ntabwo kiri ingaragu. Shima ibyo ngibyo. Ariko erega ngubu dufite abakobwa benshi bari gushaka abagabo bababuze, dufite abasore benshi bari gushaka abagore bababuze. Akavuga ati abo mbona ari abantu ba fake rwose, nabuze umukobwa muzima. Abo ngabo rero ibyo byifuzo ngewe ndi kukubwira, ibyo byifuzo ndabifite mu bo nsengera. Rero ndagira ngo nkubwire ngo nacyo ushime, kuko se kibi igikunda kubohera abantu ahantu hamwe. Tuvuge urashingiwe, ufite inzu yawe bwite, ndakuvuga nyine wenda mu bintu muri byo navuga Imana ikunda guha abantu, cyangwa se ibintu bikunda kuriza abantu. Wifitiye inzu yawe, wifitiye akazi kawe n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe, mwifitiye byose, abakozi, ibiryo byose birahari, mubuze urubyaro. Se kibi rero akaza akagufatiraho akakubwira ati ubu se wakwishima ute utagira urubyaro, maze ukajyaho. Niba ari wowe, niba ninde ubabaye ni wowe, ninde uhora mu marira ni wowe, ninde uhora mu maganya ni wowe, ngo nuko utabyara cyangwa utarabona urubyaro. Ariko se reka nkubaze muvandimwe wanjye nkunda, niba se utarabona urubyaro, basi se nta n'abantu uzi baba bari kurira basaba Imana inzu? Ntabuzi se bari gusaba Imana icyo kurya? Ntabuzi se bari gusaba Imana abagabo cyangwa abagore? Ibyo ngibyo byose ntacyo bikubwiye. Ntabuzi se bari gusaba akazi bakabuze? Ntabuzi se bari gusaba aho kwiga babuze, naho biga babuze za school fees? Ariko wowe ibyo byose Imana yarabiguhaye. Se kibikubohera ku kintu cyitwa kubura urubyaro. Agahinda ni wowe, bavuga batishimye ugasanga ni wowe wa mbere. Ariko umuntu yakureba ku gihagararo ugenda akavuga ati nyamara uya muntu yarahiriwe. Yego wenda utazi ibyawe birumvikana, ariko rero ndagira ngo uko akubona inyuma ari nako mu mutima biba bimeze. Nge hari umuvandimwe mperutse kubwira ni iyi kigeragezo kikubihiye, ugihagazemo ukiririramo, ujye umenya ko kitarakuvaho. Ikigeragezo iyo kigiye kugenda urabyibagirwa, ntukomeza no kuhanga amaso, ugera ukanabyakira ukavuga uti nuko byagenze. Hari umuntu nzi naramubwiye rwose kandi yarabinyemereye, naramubwiye ngo azatange témoignage.
y'ukuntu Imana ntiyabyaye pe, ntabwo yabyaye. Ndibuka ko yashyingiwe muri 80, natashye ubukwe bwe ndi umwana mutoya, ndabyibuka rwose. N'uyu munsi nta mwana afite, ariko niba hari umuntu ushima Imana niwe, niba hari umuntu ukomeza abantu bose niwe, kubera ko yakiriye Yezu. Haleluya. Kwakira Yezu rero bivuga no kwakira umusaraba guhaye. Iyo udashaka kwakira umusaraba rero ubwo nta kaga kaba kakuriho. Birumvikana kubura urubyaro ni umubabaro. Icyo ntabwo navuga ngo reka twishimire ko wari oya, ntabwo byoroshye, ariko kandi uwo musaraba wakwemeye ukawuhekera Yezu. Reka tuwuheke tuwumushyikirize. Hari abantu benshi twagiye dusengana bakabyara, ariko bari bararubuze. Hari uwo twasenganye rwose arumaze imyaka 7, ariko ararubona. None se ubu tuvuga afite abana, ngo afite abana 3. None se niba Imana yarahaye uwo muvandimwe n'abandi, wowe wumva itaguha kubera iki? Imana yaguhaye ubwenge, uriga ugatsinda, promotion ku kazi zigahabwa wowe, amafaranga kuri konti hakaba ni wowe uri kubika, ariko ugahera ku kintu cyitwa urubyaro. Ariko ukiyibagiza yuko hari n'abana bari kwica ababyeyi babo, ntabyo uzi. Nta babyeyi ujya wumva bari kurizwa nuko abana babo babananiye, ntabyo uzi. Wowe ibyo ngibyo ukabyirengagiza, ngo yango Mana ngo ngiye nk'umwana. Reka rero nkwereke, reka dushimire Imana muri icyo kigeragezo, tugihagararemo dushime, ubwire Yezu utinda gushima kuko hari icyo wakuye imbere yanjye muri iki kigeragezo. Hari impamvu kandi. Hari umumama rwose ndamuzi, yari inshuti yanjye, yabugize ikibazo cy'urubyaro. Burya Imana itindije ibintu haba hari impamvu. Nicyo nshaka kukubwira. Umumama yagize ikibazo cy'urubyaro, agakutiriza Imana, ninde yagiye mu ruhango niwe, ninde Padiri Baridi yaje gusenga niwe, mbese mu kiliziya ahantu hose akaba ari Mana mpa mwana, Mana mpa umwana. Akaba ari umumama w'umukire, ufite umugabo umukunda, umumama mwiza cyane, ufite uruhu rwiza, usa neza, ufite imodoka ye yitwara, afite akazi keza, kandi ntiyari yarize amashuri menshi rwose. Banza yari yarize nka serayihari cyangwa mbese amashuri make, ariko abona akazi keza kubera umugabo. Mbese ukabona ni umugore mwiza, wamureba ukavuga uti uyu ni umugore pe. Benshi banamureba akavuga bati uwangira nka runaka, afite n'umutima mwiza, ari umukristo usenga, yambara neza, akaberwa, byose abyujuje, afite ako kantu, ako kabazo konyine. Agahora rero ngaho yagiye mu masengesho, nuko afite urugo rwiza, rero yari atuye ahantu heza, mbese ari umukire pe, hahandi uvuga uti nta kindi narenzaho. Igihe kimwe rero akomeza gutakambira Imana, burya Imana igiduha ari kugira ngo inasoze n'isezerano ryayo. Kandi impamvu ngiye nkubwira ngo wikutirize Imana cyane, hari icyo Imana yanditse imbere y'izina ryawe, kandi wowe ntukizi. Niyo mpamvu nkubwira ngo turiza muri Yesu, ko yaratubwira ngo nidutuze kandi tworoshye, tumwigireho, kuko hari impamvu akubwira gutuza no koroshya. Ubwo rero isengesho rirakomeje. Uwo mumama aza kubona urubyaro, atwise nyine, urumva byabaye igitangaza pe. Nuko ubwo rero amaze kubyara umwana, amaze kugira nk'umwaka, wa mumama yarwaye indwara ikomeye cyane ku buryo yapfuye. Umwana we amaze kugira nk'imyaka 2, aba yapfuye arigendeye. Yezu ndamwegera, ubwo icyo gihe ndabyibuka, ajya gupfa Yezu yaraje ansangaho, nari ndyamye nijoro mu gicuku, arambwira ngo runaka ndamutwaye. Ntoya Nyagasani ntoye, mba nkanguye uwo twashakanye, twari turyamye n'abasinziriye, ndavuga nako runaka arapfuye. Atoya tubikuye hehe? Niko numva rwose ijwi rimbwiye ko apfuye. Tukimara kubivugana, telefone birasonye, aba aritabye, bati twagira ngo tukubwire ko runaka yitabye, amaze kwitaba Imana. Yo nawe rero ko cyagishyika ahita avuga ngo mama Tantine yari amaze kubimbwira. Noneho nyuma tumaze kwakira ko byagenze uko, niho twisetse. Ubwo se uwo muntu we wakubwiye ngo mama Tantine yari amaze kubimbwira, mama Tantine ko ntari kwa muganga, ubwo we yabyenterprese gute? Icyo nakubwiraga nuko uwo mumama nyine Imana yamutwaye,
imutwara akiranutse kuko ngewe ibinyereka ntabwo yabinyerekaga ari bibi, ariko ngewe icyo nashakaga kuvuga ko nabajije Yezu ni kuki ubigenje kuriya, afite umwana ungana kuriya, yari yishimiye nawe kurera nk'abandi babyeyi. Yezu arambwira ngo nari naramwandikiye ko namara kwakira umwana ku bibero bye izaba nsohoje amasezerano twagiranye nzahita mutwara. Niko nari naranditse imbere y'izina rye. Gogo yari inshuti yacu cyane, yari n'amarene w'umwana wacu, urumva ko aba ari umuntu uri mu muryango wacu cyane. Icyo navugaga rero ni iki, iyo tukutiriza Imana hari igihe wenda tuba turi guhamagara iherezo. Nicyo ngicyo navugaga cyane cyane, hari igihe tuba turi guhamagara iherezo ry'Imana kuko icyanditse imbere y'izina ryawe ntabwo ukizi. Icyo rero ndi kukwigisha ni iki, ni ukwakira icyo Imana yakugeneye. Niba ivuga iti nzaguha umwana nyuma y'imyaka 15, ni ukuvuga ngo wajya mu butayu warira waririmba n'ubundi 15 ubwo niyo. Ariko rero nusenga, ntabwo ndi kuvuga ngo ntukabisengere ngo byihorere, oya, nusenga Imana izagutegereza kuko ntabwo uzigiye utegereje. Niba Imana yaranditse 15 ntabwo wowe ubizi, ariko mu gusenga bizagufasha kwihangana no gutegereza isaha y'Imana. Gusa icyo nkubwira, wigira dosiye ngo nugera imbere y'Imana kuyishimira ibyo yakugiriye, ahubwo utangire ariko se Mana ubiye ubibona koko, ubu subo warangenje gutya. Birumvikana nyine ikigeragezo cyose buryo umusaraba uremera no kubera abantu baba bagukanuriye amaso, abandi baza bakureba bwingo mbese naka ntarabyara, bwingo mbese ntarasama, ukagira ngo nibo bayigutera. Ibyo rero burya na Yezu mu nzira y'umusaraba yari afite abo bantu bagendaga bavuga. Nanjye wenda mu kigeragezo nagize ne mfite abantu bagendaga bavuga, nawe mu kigeragezo ufite abantu bagenda bavuga, abo ntibazabura. Hari umugani uvuga ngo ntawe ubuze inyombya kuyomba ngo keretse ushaka kuba nkazo. Ni ukuvuga ngo inyombya zihora n'inyoni zihora zivuga cyane. Izo nyoni rero niko kamaro kazo, niko kazi zikora, kuvuga zikavuga. Noneho rero iyo ushatse kuzibuza kuvuga, kuyomba gusakuza, ni ukuvuga ngo uba ushaka kuba nkazo. Ujya hariya ngo ni muceceke, nazo zikazamuka, nawe ukazamuka, ugasanga wabaye nkazo. Ubwo rero icyo bishaka kuvuga nuko tugomba gutuza imbere y'ikigeragezo, kuko cyo kigomba kubaho. Abo bantu batuvuga, batwanga, baturwanya mu kigeragezo, bo rwose mbese menya ngo bariho, bagomba no kubaho nk'uko Yezu mu nzira y'umusaraba bari bamushagaye. Ese buriya wakwibaza uti se ko Yezu yafashwe abari bamushagaye burya bavagaye? Ni ukuvuga ngo abantu bose bari baretse imirimo bagiye muri iyo inkuru ishyushye. Undi rero yahura n'undi atari ko mbe wamenya amakuru, wa Yezu burya wari warigeze igihangange bamufashe. Bamwe bishimye birumvikana, abandi yewe ngo ni wese kuko reka tujye kureba niba ari we. Ariko abo bose bari bahari muri iyo nzira y'umusaraba. None nawe rero muvandimwe, abo bantu uzahura nabo, hari abazishimira kagurimo. We ngo yangwa niyumve ngo ariko waramubonye muri cya gihe cy'ubukwe ngo ukuntu yari yarirase, ngo ukuntu bari baranakoresheje ubukwe buhenze, mbese bakakuvuga. Hakaba n'undi uvuga ko se koko Mana wamubabariye gwasuka mu mwana. Nuko rero wowe ugomba kuba muri position yo kuba muri Yezu gusa. Avuga uti nampa umwana nzamushima ariko natamumpa. Haleluya. Twibuke amagambo ya Shadaraki, Meshaki na Abedenego. Baravuze bati nidukura muri ayo mazi abira turayishima, ariko nitanadukuramo tuzayigumaho. Njyewe ndumva ndikubwira Yezu ngo nampe titire y'izinyigisho, njyewe ndumva izaba iyo ngiyo pe. Nabikora tuzashima ariko natanabikora ntituzamuvaho. Haleluya. Njyewe ndumva iyo titire ariyo tugiye gufata. Nabikora tuzashima ariko natanabikora ntituzamuvaho. Ntabwo twagiye kwa Yezu kugura, oya, ntabwo twagiye gucuruza ngo tuba turi kuvuga ngo bitudibiyeho ngo bangwingwa byabuza abaguzi. Oya, ntabwo Yezu yaje imbere yacu kutwigurishaho. Oya, hari n'ikiza. Haleluya. Hari mu rukundo. Haleluya. Amena. Hari mu rukundo muvandimwe. Wireba Yezu mu bintu ariko, wireba Yezu mu kugukiza indwara ariko, kuko nurebera Yezu mu kugukiza uburwayi uzaba muri babandi azavuga ati mbese ubu munkurikiye kora ko munkunze w'ibyiza cyangwa nuko mbakorera ibitangaza, uhite wigendera. Noneho ariko nukundira Yezu mu byiza ukavuga uti nabikora nzashima natanabikora sinzamuvaho. Haleluya. Uzaba nk'ababigishwe bavuga ngo twasanga nde wundi Nyagasani. Amina. Kwari wowe ufite amagambo y'ubugingo bw'iteka. Amina.
dore twe twaremeye. Haleluya. Kandi tuzi ko ibyo uvuga ari ukuri. Amina. Ayo niyo magambo dukwiriye kuba dufite mu bigeragezo byose dufite, mu kaga kose dufite, mu gahinda kose dufite. Ayo niyo magambo akwiriye kuturanga. Twasanga nde Nyagasani, twasanga nde atari wowe ufite ubugingo bw'iteka. Nta handi twajya. Yezu yadukoreye byinshi rero. Yaduhaye amasakaramentu, dore turakora ibyaha tukagenda tukiyuhagiramo, impuhwe z'Imana ziradutwikira. Ariko bityo tutakorewe ni igiki koko? Ibyo byose rero nitubishyira imbere, tuzasanga turabo guhora dushima, tuzarinda dupfa dushima, ntituzigera tunabona n'umwanya wo kugira ubwire mu mutima. Ariko numara kubona yuko ari wowe ndushyi, ukamara kwandika imbere y'izina ryawe ngo indushyi runaka, ni ukuri Sekibi azayuririraho iryo zina wiyisa azaryoreraho, maze akwereka ukuntu ari wowe nyagupfa, ari wowe nyagutinda, ari wowe nyakugorwa. Mbese iryo zina rizaguhama. Izina wibatije rero rizagufata. Niyo mpamvu ndi kukubwira nti ibatiza akazina keza. Ariko muvandi, ibatiza izina ryiza. Uvuga uti uwahiriwe runaka, umuhire runaka. Ako kazina ariko ntiwitwe gusa, ahubwo ube. Amina. Uryibatize kandi urifate. Amina. Haleluya. Kandi ubyemere. Ariko icyo utakorewe ni igiki? Hari ijoro rijya wabonaga ritari bucya, hari umunsi wabonaga utari bwire. Ngewe ibyo nkubwira ndabizi. Hari igihe nigeze kwicara mbwira Yezu nanjye mfite amatsiko yo kuzamenya uko iyi nkuru izarangira, kuko nduva birarenze. Byageze ahantu ndicara nk'uko imvura yakunyagira, ukagerageza gushakisha aho kugama, wagera ukavuga uti reka ntuze, ubwo nihita itampitanye nzamenya amakuru yazo. Kuko nabonaga kujya kugama ntaho mfite, ntaho nshobora gukura umutaka wo kwitwikira, uretse guturiza mu kigeragezo ukareka imvura igahita. Haleluya. Iyo mvura, amina, iyo mvura yaraguye irahita. Ngewe ndi kukubwira, nari navuze nti nzabibara. Iyo nkuru nari navuze nti nzayibara, kuko nzaba narayibonye. Burya ngo gukiza inkuba ngo arayiganira. Kandi umuntu iyo amaze kubona ikintu nayo kukivuga biramworohera. Ngewe rero mbivuga nk'uwabibonye. Wenda birashoboka hari igihe umuntu avuga ngo ibigeragezo biba ukumva biba ku bandi, ariko buryo kikubayeho nibwo urushaho kumva icyo ari cyo gushima. Ngewe rero nyashima Yezu uyu munsi, ndicara nkamubwira ndagushima ko wangerageje, wancishije mu kigeragezo gikomeye, ndagushima. Namaze kumenya Yezu. Burya mu kigeragezo umuntu arambura amaso akamenya uwo bari kumwe. Ariko waruzi ko, haleluya, waruzi ko hari ahantu ugera ugasigara wenyine. Niba uri umugore, umugabo adahari, abana badahari, umukunzi uwo ari we wese wavuga ngo ni umukunzi adahari, ababyeyi badahari, uri wenyine. Haleluya. Ugasigarana na Yezu Kristo umwe, wowe nawe gusa. Ariko ubwo nawe ntabwo ari wowe nawe, kubera ko aba ari Yezu muri wowe, ubwo hagasigara Yezu gusa. Erega wowe nawe uba wapfuye, hagasigara Yezu Kristo ari we urwana urwo rugamba. Wowe wapfiriye muri we. Haleluya. Uyo wamuhaye byose nuko bikugendekera. Aho rero ntawe utahagera, ngewe narahageze. Ugasanga reka da ababyeyi ntubasha no kubavugisha. Mwavuga nese ndabibabwira se babikoreho iki? Kwa ahubwo mbibabwira bakarushaho guhangayika, reka nceceke. Abana se barabikoraho iki? Abana bakaba bari mama se utugenze byayoberanye. Uwo twashakanye akareba ku ruhande se uzubunda kora iki koko, ubusibi nibi iki koko? Abantu rero babandi ngo tutakibabwira, ngo abasengerega nta bwenge bagira, ngo buriya ngo ntureba, ngo nta bakakwitirira ibyo utavuze n'intebe wicayeho ra. Mwingwa ntaboneka kuba yaricaye kuri iriya ntebe, bandi wenda wagiye ku ntebe nk'abandi, wicara ku ntebe y'imbere wenda tuvuge cyangwa ya kabiri mu misa. Ariko iyo wageragejwe, iyo wageze ahakomeye, bagucyurira no kuba waricaye ku ntebe ya kabiri cyangwa iya mbere. Mwingwa n'ubundi ngo warigaragazaga ngo wicara ku ntebe ya mbere, cyangwa se mwingwa n'ubundi wahungaga Imana ngo wicara ku ntebe ya nyuma. Yewe mbese iyo wageragejwe abantu barahaguruka. Ariko haleluya, hari Yezu bari muri wowe, si wowe ni Yezu muri wowe. Ubwo rero wowe uba wapfuye, wasinziriye umeze nk'akana gasinziriye cyane. Nge nageze ahantu nkajya mbaza Yezu agaceceka. Ndabwira ne gusura ugira ngo ngewe mbwira ngire ne koko.
geza araceceka pe. Igihe cyarageze araza arambwira ati burya ntabwo yari wowe ahubwo yari nge muri wowe, ninjye warwanaga ndi ku rugamba ariko wagize ngo erega hari aho urugamba rugera umuntu akarwana bucece. Ati nari muri bucece kandi ariko njyewe Yesu Kristo byageze ahantu ariko mba mvuga ibyanjye ngo nawe wibuke ibyawe, so kuvuga ko ari njye wageragejwe cyane ariko yarambwiye ngo nzabivuge. Genda bivuga kandi bivuga nishimye ubu bivuga mbavuga uzi ko rya joro ryakeye ni ukuri ego Yesu Kristo uzi ko ya mvura yahise ego mwami wanje nari kubguzi ko Yesu we ndareba nkareba haleluya. Ariko rero nubwo ndi kuvuga gutyo ratareka nkubwire jewe ndacyameze nka Nowa cyagiye umuhengeri umaze umwuzuru umaze kuzuruka ubwato areka na wa mu burya mu nkuge ntabwo yari yorohewe nawe ntabwo tuzamuganiraho no. Reka rero nkwibwire kuko ubu Nowa mugiyemo twatinda aho ngaho ndi kugira rero ngo nkubwire ubwato buri gucundera Nowe ntabwo yari yorohewe una kuvuga ngo ndinzwe n'Imana akabazi ko ari hejuru yamaze nawe ntiyari yorohewe byasaba gukwizera gukomeye. Nuko rero ubwato amazi yageze aho agenda kama ubwato buri stabiliza ntibwongera kubyina kuzengazenga. Nuko Nowa amenya ko umwuzure warangiye. Kandi muri cya kigeragezo cyawe reka tuzabijyamo muvandi tuzabijyamo nzahakuganiriza. Noneho rero ubwo Nowa amaze kubona ko ubwato buhagaze. Nowa amaze kubona ko ubwato buhagaze rero ntabwo ahise afungura ngo amvuge ngo reka sohoke, cyane cyane ko atari we wari wafunze inkugi. Haleluya. Ariko nk'ubwo icyo gisobanuro cyumva ntabwo ari Nowa wari wafunze inkuge. Uri kucyumva? Iyo umuntu ari mu kigerageza Imana yabyemeye ntabwo ari we wifungira nta nubwo ari nawe wifungurira. Isaha iragera ukinjira ariko gusohoka n'Imana igufungurira. Ariko twagiye duceceka amagambo akaba makeya ko ibintu biba bikomeye. Nuko ubwo rero Nowa yohereza igikona. Igikona kiragenda ubwo igikona cyagombaga kuzana inkuru yuko umwuzure wakamye yuko imvura itakigwa. Igikona kiragenda kigezeho isanga imirambo nuko kibereye. Nowa abonye gitinze ariko ubwo kugira ngo azamenye ko cyatinze igikona no kubera iki nuko cyari cyatinze nyine. Kandi ubwo hagati aho Nowa yarakiri mu bwato yarakiri no kuvuga ngo hariho umucundero w'ubwato. Umucundero w'ubwato urarangiye ubwato buri stabiliza mbese burahagarara. Hakurikiyeho gutegereza gusohoka mu bwato rero mu nkugi. Wibwira ko ari ikintu kiba cyoroshye kugira ngo yohereze igikona azamenye ko cyatinze ubwo hari yashize igihe kingana iki akiri mu nkugi agitegereje gufungurirwa. Nuko igikona kiragenda kiratinda yohereza inuma iragenda izana akababi kugira ngo yerekane yuko umwuzure warangiye. Inuma rero mu kugaruka no kuvuga ngo ni inkuru yo gutabarwa, ni inkuru yo kurukana kuvuga ngo hari kurangira ko ikigeragezo gicundera ariko hari no gutegereza ko Imana igosohora mu kigeragezo. Aha rero ngewe niho nkiri ndacyari mu bwato ndacyarimo mu nkuge ndacyarimo ntago Imana irafungura ngo mvuge ngo hingo noneho ngo ndisanzuye oya. Hari ibiba bitarabohoka, hari ibiba bigihambiriye. Ndi kuvuga ibyanjye kugira ngo nawe urebe ibyawe. Hari ibiba bigihambiriye bitarahambuka, hari ibihambiriye izi nzugi turimo bitarafungurwa. Tugomba kwihangana dutegereje ko Imana ibirangiza. Haleluya. Tugomba gutegereza ko Imana ibirangiza. Nangiyo ngenda mba numva mfite ipfunwe mvuga nti wenda ndebihure n'umuntu wenda ntarishyura mwumva nyine ako kantu katari kunezeza. Ariko mwubwo nabihishira iki muvandi ko Imana yemeye ko bimbaho. Ngewe najyaga mbwira Yesu ni uriya wamvuga baramvuze cyane nkajya mbwira Yesu ni ngewe mvuga ntacyo ntwaye ahubwo ngewe uwambabaje ni uwanshyize aho bamvuga. N'uyu munsi rero none ko Imana yemeye ko bibaho ko biko ariko byagenze noneho nkavuga ntakwe Nyagasani koko n'ubusubu koko urabona byagenda gute ariko sinarenganye wambona ntabwo Nyagasani akose ubwongo yena. Haleluya. Mva tegereza gatoya Imana izafungura ubwato rega inkugi usohokemo. Ariko no nyuma y'inkuge rero nawe tuzamuganiraho turebe uko byagenze. Yobu haleluya nabaye mu kigeragezo ngira abagabo b'inshuti
abagabo b'inshuti cyane. Kandi umugabo witwa Yobu yabaye inshuti yanjye, umugabo witwa Nowa yabaye inshuti yanjye, umugabo witwa Dawudi yabaye inshuti yanjye cyane. Kubera iki? Kubera yuko abo bose bagiye baca mu kaga ariko Imana ikabatabara. Umugabo witwa Yobu we akamfasha kurusha abandi bose. Nkareba ukuntu Yobu yakubititse, ariko icyiza cy'Imana reka nacyo nkivuga, iyo igusohoye muri ako kaga n'ukuri bose barabimenya. Haleluya, amen. Uhindurirwa amateka. Haleluya, haleluya. Ariko n'ukuri abantu bose bakazamenya ko watabawe. Haleluya. Ariko Imana yo mu ijuru yarabikoze. Rero ubwo njye nishimiraga Imana, mvuga ni Imana, hari ijoro ryari bwije cyangwa se hari umunsi wabayeho, nkavuga ni Imana, uyu ni uwo nsimbutsa. Hari igihe najyaga njya muri shapeli ntagiye gusenga, ahubwo ngiye kwihisha abantu. Ibyo byambayeho ngewe niyo mbivuga. Umva muvandi, erega hari ibice navuga kubera ko mvuga nzabikubwira turebana, utagira ngo ni ibihimbano. Buriya ndi kubivuga avuga atari ko se umuntu ntari kubihimba. Ninkubwira uri kundeba n'amaso yawe uzamenya ko ntari kubeshya. Nzabikubwira ndeba, nibiba ngombwa no kurira nibutsa aho nanyuze, nzazenga amarira mu maso ndeba, ariko nzaba nkubwira iby'Imana yankoreye. Kandi Yezu naramubwiye nti nunkiza ibi bintu nzabivuga. Ukize inkuba arayiganira, ariko kandi ngo utaranigwa agaramye ngo agira ngo ijuru riri hafi. Njye nabonye riri kure. Nariko Yezu Kristo ko wicecekeye, n'urabona biri bugende bite koko? Yezu agaceceka. Nyuma nibwo yambwiye atereka ati habaho intambara za bucece. Ati burya ntabwo twashoboraga kuvuga kuko umwanzi yaradusatiriye. Nagombaga kumukubita, navuga kubita n'urugamba. Haleluya. Urugamba ukarubaho muvandimwe, ubwo mba mvuga utwanjye cyangwa akanjye akagerageza, kuko wowe ufite wenda ibiruta ibyanjye. Wewe birashoboka ko bya biruta ibyanjye kandi wenda ukabona ukina birimo. Ariko reka nkubwira abagabo bamfashije kandi nawe bakomere. Umugabo witwa Nowa muri icyo kintu cy'inkuge yabyinaga gutya, reka ntabwo byari bimworoheye, ariko cyararangiye inkuge isubira ku butaka, nuko Nowa arasohoka. Umugabo witwa Yobu yaracundere, yarageragezwa, arababazwa, ariko arakira. Ni ukuvuga ngo hari iherezo ry'urugendo, hari iherezo ry'icyo kibazo, hari iherezo ry'icyo kintu kikuremere, hari iherezo. Turi kubyumvikanaho muvandimwe, iby'Imana yagukoreye. Rero wowe list urayifite, ni ndende. Reba iyo modoka ugendamo se niba uyifite, mbese niba utanayifite ariko reba ko nabona n'agatike ko kugenda. Ariko uzi ko hari abantu bakora ingendo ndende n'amaguru. Iyo modoka ugendamo, reba ayo mavuta wisiga, burya ari n'amavuta umuntu yisiga akamwicura uruhu, wowe Imana yakugira. Ariko ko ari byinshira. Jewe rero uyu munsi ndashima nkarangiza, umva ndarangije se, navuga nayo kuzizo nabirangiza. Ni byinshi iby'Imana yadukoreye, ni byinshi, nta wabirangiza, nta wabivuga ngo abirondore ngo abirangize. Ni byinshi cyane. Gusa kuri iyo liste ndende ufite, reka nkwigisha uko ugomba kujya uyisomaho. Sekibi ni umugome. Buryo utangiye gufata ya liste y'ibyo Imana yagukoreye, utangiye kuyisoma, Sekibi nawe ahagarara hafi yawe akakwereka yuko utarukuye no gushima ko ntacyo ufite. Ahubwo atakuzugura atinyuka gushima. Reba abandi bagore, yegura inzobe, ariko reba abandi bagore bafite amaguru meza, ufite utuguru, cyangwa se mbese zana akantu wowe nawe wize. Ariko kandi reka twongere twibukiranye, uretse Bikira Mariya wenyine wabaye ku isi, ni wabaye mwiza imbere n'inyuma, ni wowe wabaye mwiza utagira inenge. Abandi bose dufite inenge. Udafite amazuru manini, afite wenda amatwi manini, cyangwa se afite uruhu rubi, cyangwa se mbese hari wabona akanenge kuri wowe. Ubwo rero Sekibi araza agafata ya nenge akaba ari yagutereka imbere. Ndagira rero ngo nkwigishe gusoma kuri liste y'inenge, ntuba ari yo ushyira imbere. Nunayibona igucishe bugufi, kubwire ngo uracyari umuntu, uracyari ku rugamba. Ngewe ariko nishimira Yezu ibyo yankoreye, ngewe birandyohera. Ndamugera imbere nkavuga nako ko ari wowe wagize neza. Hari igihe nshobora kwivuga ukavuga uti uwo mugore w'igitego mu bakore, kubera ko Yesu aba yamaye kwishimira uko ndi. Mba numva ari kwego ko Yezu nukuri nanjye njya mu bwanjye nanjye ndegitego mu bandi. None se Yesu ko yandemye uko nguko kandi akishimira uko nsa, kubera iki ngewe ntabyishimira? Kandi ngewe ikintu gituma mbikunda rata ni uko Yezu nkunda nsannyo. Hari igihe namubwiye ko Yesu iyo umbwira ngo urankunda, nubwo ibi ngibi wowe wabibonye byose mba nabirebye, nta ko se nyagaza n'ubu wabireba ukankunda.
ati kumva nabibonye kandi nkumva ari nabyo ngukundiye cyane ariko Yesu Kristo. Ubwo rero umva njyewe ndamwikundira Yesu kandi n'ukuri ndamukunda cyane, kandi igituma mukunda nuko anyihanganira. Pardon. Yesu rero, Yesu ni inshuti yanjye sinzamureka, yangiriye neza sinzamureka, ntabwo nzamureka. Haleluya. Hari abantu rero utekereza ngo buriya ngo bamwe banyita mama, abandi banyita ukunyita kose asate buriya. Njya nkunda gushyira ifoto yanjye kuri profile, nabyo ndabikunda, ariko nyuma reka rero nguhe inkuru. Nyuma yo kugeragezwa cyane Yesu Kristo yarambwira ati rero ngwaye uburenganzira bwo kwikunda, kandi ibyo bintu nabibahayemo ubuhamya. Ingabire yo kwikunda, ariko n'ukuri ndikunda. Ubu rero mba numva rwose ariko koko ndiho. Yesu yaratubwiye ngo hari ahantu umuntu agera mu kigeragezo kwakabaza, ukajya baza abantu ngo urabona ndiho, aho narahageze. Najyaga mbivuga Yesu ariko bicishaho nkabibwira abantu. Noneho Yesu akavuga ngo nimwikomange mwumve ko muriho, kandi uhita umenya ko uriho koko. Tukikomanga ati bwira wowe ngo uriho kandi uriho muri Yesu. Tukibwira kumbe ntabwo nari nzi ko nanjye bizanshyikira. Ubwo rero yambaraga kwivuga nkavuga nteko aba bantu nuri kubwira Nyagasani nibumva ndaho kumbi nanjye ndimo. Nuko ubwo rero igihe cyarageze nyine nkajya numva nabaza umuntu uri kundeba ukabona ndiho. Mwumva mbese mwumva nkeneye umuntu umbwira uko wari kumbona, kuko njye numvaga ntazi uko meze. Nuko nyuma rero haleluya inkugi haleluya ubwato bumaze gusubira hasi, ariko inkugi imaze gusubira ku butaka utagicundera. Nuko Nyagasani arafungura, nsohotse arambwira ati ariko wikunde. Haleluya. Buriya rero Nowa nitumuganiraho, kandi numva ari we tuzakurikizaho mu minsi igiye kuza, tuzamenya amakuru menshi kuri Nowa, tuzamenya amakuru menshi kuri Yobu, tuzamenya amakuru. Mva ibyo kwiga byo biracyahari. Mwebwe murabe matwi, kuko kuba maso nugukanura. Murabe matwi, muratege yombi amatwi arabe mazima. Turi mu mashimwe rero, dushima iby'Imana yadukoreye. Hari byinshi n'ukuri, liste ni ndende pe, ntabwo byose nabivuga ngo wenda mvuge ngo buri kintu, ariko nanjye iyo mvuga gutyo nkwereka bikeya, ibindi nawe ukirebera, ibindi nawe ukishakira igisubizo. None rero muvandimwe wanjye nkunda rero, reka twisengera Imana tuyishimire kubw'ibyo yadukoreye. Yaduhaye ibyo kurya, eriga n'ukuri uyu mwuka duhumeka ariko kukakayera kukomeye. Mbese ngubu rega buriya naho Imana itaguha byinshi ariko ikakwihera ifunguro rigutunga buri munsi, nabyo ni ikintu gikomeye cyane, kuko hari abantu benshi cyane bajya babura ibyo kurya, nuko bakicwa n'inzara. Ubwo rero Imana yaturinze gusonza, Imana ikaturinda inzara, Imana ikaturinda imibabaro, Imana ikaturinda ibyo byose. N'ukuri ni Imana nziza, dukwiriye kuyishima. Jewe iyi nzara yanyishe ndarakara, umva rwose nakambije agahanga, nkayambwira Yesu ntari ko tese imifunguro rintunga rwose ndapfuye. Amara kuri bo nkumva ndishimye cyane. Njye mubwira Yesu Kristo ninjye singoye. Hari abantu twariho tuganira, ntabwo nako buriya rero njye singoye, bipfa kuba bihiye nta kibazo, niyo bidahiye nkaba nzi ko ari uko biribwa, njye bipfa kuba biribwa. Yesu Kristo njye mushimira cyane ko nayo ko ari impano ikomeye. Ibi birwadutse byose ndirira ntabwo ngoye. Ninza kugusura muvandimwe, ntuzatekereze kujya gutegura amafunguro akakayereka da. Njyewe rwose nta kibazo, njya mbwira abantu no kuryama rwose aho bandambitse ndasinzira. Niyo bandambika ku muhanda ukambwira ko ari aho ndi burara, ubwo naho nyine ndasinzira ngazingiriza Imana. Gusa ikintu kingora nuko ndi umunyabwoba, nyine nkatinya inyamaswa, nkavuga n'ubu si inyamaswa indiye, ariko ari ahantu nafite ubwoba, ubwo nakwiryamira. Iyo ni ingabire rero nayo njye nyishimira Imana. Ndi kuvuga ibyanjye ubwo, ariko ndi kuvuga nawe ureba ibyawe, ntazi uri kureba njyewe rero niba meze gutyo ndabishimira Imana ko yamaye kubyakira uko nguko. Nukuri aho ndyamye hose ndisinzira, kandi ibyo ndiye byose ndanezerwa, kandi n'icyo umuntu amaye cyose njye ndishima. Noneho hari abantu bajya bambwiye kuko se
oya reka ne kuvuga Louise cyane, ushobora kuzatekereza ukavuga uti ariko Louise banza atari umuntu, ndi umuntu n'ukuri, ndi umuntu nako ndi umumarayika, ariko Imana nyine hari ikintu buriya ngo yadushushishije n'abamarayika ho gato ako gato rero njye nkanezerwa cyane, mbavuga ibyanjye kugira ngo nawe wibuke ibyawe. Wenda ushobora kuba utarakundaga wenda se inyama z'inka, Imana ikaba yaragutuje ahantu ushobora kwibonera amafi, ushobora kwibonera ibyo byose. Ariko iryo shimwe ujya uritanga muvandi, ujya wibuka gushima Imana ko yaguhaye ibiryo. Inzara ni mbi, kandi birashoboka ko waba utarabona abantu bari kwicwa n'inzara, birashoboka muvandi. Weruka kubona umuntu wicwa n'inzara? Bariho. Abicwa n'ubukene bariho, bariho. Abicwa no kubura, abantu bahoza akarago ku mutwe bava mu nzu bajya mu yindi kubera kubura ubukode bariho. Ariko Imana kuki tutayishima ibyo ngibyo ko iba yarabidukuyeho? Ugasanga uhagaze ngo ariko Mana we nagushima nte koko, guzi ko ngo ngire umusatsi w'injwiri. Mbese niba udashobora kwihanganira izo njwiri, fata produit ushyiremo maze urebe ngo imisatsi iragera aho ushaka, ariko usingiza Imana. Mwega ngo bavuga ko na produit ari icyaha. Umva, aho kugira ngo ukore icyaha cyo kudashima Imana, basi uzakora icyaha cyo kuba warashyizemo produit. Nugera imbere Yezu umubwira utari ko Nyagasani uti burya ngiye numvaga ntishimiye uko nsa nuko nshyiramo produit, azakikubabarira kurusha kuvuga ngo Yesu nigeze nishimira uko nsa, ngo numvaga narahoraga mu kintu cyo kwijujuta. Se ikibazo ahagufatira kujyane mu kuzimu. Ubwo rero nawe shima Imana, mureka dushime. Hari byinshi rero byatuma dushima, hari n'ibindi byinshi byatuma wenda tugaya Imana, ariko ibyo ni Sekibi yabituzana imbere, kuko buriya bariya bantu bose baryamye ntabwo ari uko bananiwe kubona ibibanezeza, ubwo babuza kuka. Akufite rero ugashimira Imana. Reka twisengere, ni byinshi yaduhaye. Reka riba nk'ubu koko tuzi ko tumaze iminsi mu bubabare, twarasobanukiwe. Cyaduhaye umwuka wawe, iduharohoye kugira ngo dusobanure. Haleluya. Ariko uzi ibyo twasobanuriwe? Yego ko Yezu, iyo abantu benshi ngo bifuje kubona ibyo abigishwa ba Yezu babona, ntibabibona. Ariko mwebweho murahirwa. Haleluya. Uri mu bahirwa, warangiza ubu uri mu bahiri, warangiza ngo ni ngiye wagowe. Bese ubwo niba wiyita wagowe, ubwo uri iki imbere ya Yesu? Uri umuhire se? Uri ingorwa se? Nyirangorane ni wowe. Nayo ngiye kuvuga andi mazina numva ko hari abantu bayitwa, ndavuga batagira ngo nuko batuka. Mu Kinyarwanda no kwitonda, hari amazina menshi ahura n'ibyo tuba turi kuvuga. Ariko rero Yezu Kristo yaradukijije. Haleluya, amina. Nukuri nimureke dushime. Aka kanya rero tugiye kugafata tumushime. Zamura amaboko muvandi, pfuka muzamura amaboko uvuga uti Yezu shimwa shimwa. Niyo twavuga iryo jambo shimwa Yezu, shimwa Yezu, shimwa Yezu gusa tukirangiriza, wagize ngo ntitwaba dusenze? Herega saba avuga data data, ahubwo n'abakora ugushaka kwe. Reka rero tubanze tumubwire. Haleluya. Tumushime n'umubyeyi werekana ko nari nkibagiwe. Reka nkakubwira, umuntu yarambwiye atari uzi ko Yezu yatugiriye neza koko kutumenyesha umubyeyi we. Ariko ayo mahirwe burya turayatekereza. Ariko muvandi, reka nkubwire, umuntu araje akakubwira atari ko waruzi niki, ndagukunda nguhaye inka ikamwa, ndetse na nubwo nguhaye imwe, nguhaye wende ebyiri cyangwa eshatu, peu importe izo yaguha. Ariko umuziro sinzigere mbona nyoko akamirwa kuri iyo nka, sinzigere mpurira nawe mu rugo rwawe, kuko simukunda. Muvandi, uwo muntu yaba ari inshuti yawe? Izo nka uzakiriye waba utari igicucu? Cyangwa umuntu akaza ariko mama ngo ndagukunda, ngo uri mwiza, ngo uramfasha cyane, ariko abana bawe ndabanga. Ubwo ariko uwo muntu yaba ari inshuti yanjye cyangwa yaba ari inshuti yawe? Abarwanya Bikira Mariya nuko baba bahagaze kwa Yezu. Ubwo se baba ari inshuti za Yezu koko? Ariko buriya Yezu yabuze ubwenge kugerwa yikiriza ko abantu banganye na. Ubwo tubyemere gutyo se? Yezu ubwo yaba yarabuze ubwengera? Ngo Nyagasani Yezu ngo ndagukunda, ariko umubyeyi wawe ngiye nta cyubahiro muha, ngo mbona ari umugore nk'abandi. Mu cyaro najyaga mbibona, hari ukuntu bageraga gutya bakaba bakoze iyo minsi mikuru, noneho n'ubu biriho nyine, bakagira gutya bakakira wenda abashyitsi bakomeye baturutse kure, ariko abitwa abasangwa cyangwa se abaciritse bakaba bicaye hanze bategereje ko abashyitsi nibarangiza kurya bari buze gusohoka, noneho ibirori bigakomeza.
kuko bitekereze muvandi. Mama wawe ugiye kubona ukabona abandi babashyize mu nzu, mama wawe ari muri ba rubanda rwa Giseseka, wakwishima? Wavuga ngo uyu muntu koko ngo yanyubashye, yangiriye neza, yanshyize mu nzu rwose, arangaburira, arampa, ndanywa, ndarya, mama yicaye hanze muri ba Giseseka. Iyo rero urwanya Bikira Mariya niyo n'umupinga, nuko uri kukumukorera. Yezu ukamubwira ngo karibu Nyagasani Yezu mu nzu, urafata iki se ngo tuguhe? Ariko nyina ari hanze muri rwa Giseseka. Yego, oya, no mu muco wacu ibyo ntibibamo. Ibyo tudakora mu muco wacu rero ntitukabikore mu muco wo mu ijuru. Ariko kubera ko ijuru rituje, buriya tugira ngo nta bwenge rifite. Muvandi, dukosora uburyo wabikoraga, kuko biteye isoni uburyo wabikoraga. Ndavuga ntabwo ari wowe, ariko ndi kuvuga ba bandi nyine bavuga ngo Bikira Mariya ngo ni umugore nk'abandi. Abo ngabo tugiye tureka dushime, reka twishimire iby'Imana yaduhaye. Nyagasani Yezu, mwami mwiza, turagushimiye ibyiza byose wadukoreye. Yezu, waduhaye byinshi, bimwe twibuka gushimira n'ibindi tutajya twibuka. Ibyo tubona n'ibyo tutabona, Yezu warabikoze. Yezu, ndagushimye muri aka kanya mfatanyije n'aba bavandimwe turi kumwe muri audio. Turagushimye Yezu, tuguhaye icyubahiro. Turagushimye cyane, ibyo wakoze ni byiza kandi birahambaye. Niyo mpamvu ngushimiye mwami wanjye, ngushimiye mu izina ry'abaguhinyura, ngushimiye mu izina ry'abatibuka kugushima, ngushimiye no mu izina ry'abashaka kugushima, ngushimiye no mu izina ry'abaseki bari gukomeza gukandamiza bereka ko nta mashimwe bakwiye gutanga. Yezu rero ndagushimiye, ndagushimiye. Twebwe abahuriye muri izi nyigisho, reka duce bugufi tugushimire. Ibyo wadukoreye birahambaye. Tubanza tugushimire ku ngabire y'ubuzima watwihereye. Turi bazima, haba kuri roho haba no ku mubiri. Turi bazima kuko tugufite Yezu muzima. Yezu mwiza rero, wowe n'umubyeyi wawe mwaraducunguye, mwaradufashije kuva kuri iyi ngoyi ya sekibi. None turimo kumukerensa ngo ni umugore nk'abandi. Yezu, ndakwinginze kugira ngo ububabare bwa Bikira Mariya bukomeze bube mu mitima yacu, tujye dukomeza kumwubaha no kumwubahiriza. Yezu rero, reka dushimire Bikira Mariya nawe wagufashije akihangana mu mubabare bukomeye ariko agakomera. Yezu, reka dushime. Nukuri ndashimye, shimye mu mwanya wanjye bwite, shimye mu mwanya w'abana banjye ku mubiri, shimye mu mwanya w'abana banjye kuri roho, nshimye mu mwanya w'abahinyura ubuhanuzi cyangwa se izinyigisho. Reka nabo ariko mfata umwanya mbashime, nako ngushime ku bwabo, kuko nabo hari icyo baba batwigisha. Reka ngushime kubwo abari kuzitanga izi nyigisho zigafasha bagenzi babo. Reka ngushime no kubwo abazakira ntizibaryohere, kuko nabo bakeneye kuryoherwa. Yezu rero, reka ngushime kubw'ibitubabaza, ngushime kubw'ibidushimisha. Ibyo waduhaye byose turambuye amaboko tuyerekeje mu ijuru tubigushimira. Ari ibyo twita byiza, ari ibyo twita bibi, byose turabiguhereje kandi turabishimiye. Turagushimiye Nyagasani Yezu, turagushimiye kuko byose ubikora nk'umukozi w'umuhanga. Waduhaye byinshi, hari abo wahaye viza, hari abo wahaye ubutunzi bwinshi kandi bwinshi cyane kandi bakaba bari muri wowe. Hari abo wahaye ubukene, nabo reka tubashime. Hari abo wahaye uburwayi, nabyo reka tubishime. Hari abo wemeye yuko babaho mu bibazo binyuranye, reka nabyo tubishimire. Kuko iyi si ni ishuri. Iyo wemeye gushyira umwana wawe mu ishuri nuko uba umukunda, kandi ntabwo ushobora kumushyira mu ishuri ngo unanirwe kumurihira ibijyanye n'ishuri, amakayi, imyambaro, minerivare, byose urabitanga. Ntabwo rero ubitanga mu buryo bwo gupfusha ubusa, ahubwo nuko uba urimo kumwigisha kandi utegereje ko azavamo umuntu ukomeye. Natwe rero ibi bigeragezo reka twemere tubibemo. Ari abari mu buhungiro, hari abantu benshi bari mu buhungiro, abo nabo nibishimira ubuhungiro barimo, bishimira ibyo bihugu bahungiyemo, bategereze kuzatabarwa. Mana ndakwinginze Yezu mwiza rero, aya mashimwe nyaguhereje nifatanyije n'abo ngabo bishimye, nifatanyije n'abababaye, nifatanyije n'abantu b'isi yose
kugira ngo tukunezerwe mwami wanjye. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo ibyo byose ujye ubikora ukoreye ugushaka kwawe, udakoreye itegeko ryacu, ahubwo ukoreye ugushaka kwawe. Yezu mwiza, ndakwinginze kugira ngo ukomeze ubane natwe, utugirire neza, uduhumurize, udutabare kandi uturengere mwiza. Yezu, reka tujye tugushime kubw'ibyo uduha, tugushime kubw'ibyo tubona, tugushime no kubw'ibyo tutabona, kuko nibyo byinshi kandi bikomeye. Ndibuka ko wambwiye ngo tujye dushima cyane kubw'ibyo utatwereka, kuko ubona ko birenze imyumvire yacu. None rero ndagushimye, ngushimye mpagaze ku gasongero k'isi, ndeba isi yose munsi y'ibirenge byanjye, ngushimira ko ari wowe wayiremye kandi ari wowe wayicunguye, ngushimira ko ari wowe wayihaye ubuzima. Sekibi yari agiye kuyigarurira ariko uramudukiza. Yezu, ndagushimira ko waturinze ibyashoboraga kutwicira ubuzima. Ndagushimira ku babyeyi wahaye urubyaro, ndagushimira ku bagore wahaye abagabo n'abagabo wahaye abagore, n'abatarabona urubyaro reka ngushimire kubw'ibyo wabahaye. Ni byinshi birahari, nubwo icyo ngicyo kitarakemuka, ariko ndagushima kubw'ibindi wabahaye. Yezu mwiza, ndagushimye kandi ndakwinginze kugira ngo ubuzima bwacu bujye ubu bwo kugushima. Ngushimiye ko ujya uduha ibyo dukeneye mu gihe gikwiriye, kandi ibyo tutarabona tujye tubitegereza twihanganye, kuko uba ufite impamvu utarabiduha. Shimwa Nyagasani Yezu, shimwa mu mitima ya bose, shimwa mu mwanya wa buri wese, shimwa kubw'abagushima, ushimwe kubw'abaguhinyura, ushimwe kubw'abashaka kukwamamaza, ushimwe no kubw'abashaka kubindikiranya ikuzo ryawe, ariko nabo turabasengeye. Yezu shimwa n'amahanga yose, ratwa ku isi hose, kandi uvugirizwe impundu, amajwi yose azamuka avuga wowe. Nyagasani Yezu, uri nyakuvugwa ibizima, kuko ari wowe ukwiriye ibisingizo. Mubyeyi Bikira Mariya, nawe ufatanyije na Yezu mu kudukiza no kuducungura, ndakwinginze rero kugira ngo aya mashimwe duhaye Yezu nawe uhari, nawe uyakire, kuko ntabwo twashima Yezu ngo tureke wowe, ntabwo twashima wowe ngo tureke Yezu, mbese kuri twebwe murindatana. Nuko rero nimwakire aya mashimwe avuye mu kanwa kacu, aya mashimwe avuye mu minwa y'abanyabyaha, y'abanyantege nkeya, amashimwe y'amakene, ariko kandi avuye ku mutima ushaka gushima. Nimwakire rero aya mashimwe kandi muyaduherereze Data, mudushimire ko yabaduhaye, kandi mumudushimire ko mwamwumviye kugeza ku ndunduro. Nukuri turabishima. Nukuri turashimye kandi turashimye. Dushimye kubw'ibyo dufite tuzi ndetse n'ibyo tutazi. Turashimye aka kanya buri wese ari gushima kubw'ibyo wamukoreye. Yezu, reka tugushime. Buri wese afite ibimunejeje ku ruhande rwe, kandi ibyo bimunejeje wenda si byo binejeje mugenzi we. Reka rero aka kanya tugaherezemo amashimwe buri wese ku ruhande rwe, na bya bindi twibwiraga ko bituremereye reka tubishimire Imana, kuko yemeye ko tubitwara kandi bizi. Yesu, nibyo tuvuga ko bituremereye turabiguhereje, tubiguhereje nk'ituro ry'ishimwe.
tuguhereje ibyaha byacu nk'ituro ry'ishimwe n'intege nke zacu, ko nibyo dufite. Yesu, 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 shimwa, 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 shimwa Yesu, Yesu shimwa, Yesu. Ibyo twagushimira ni byinshi, buri wese aragushimira ibyo afite, buri wese aragushimira aho ari, buri wese agushimire uko ari. Nukuri tuzagusingiza iteka n'iteka, kandi njya nkunda ko ubwami bwawe butazagira iherezo. Tuzakomeza kugusingiza no kugushima ubu n'iteka ryose. Amina. Singizwa Nyagasani Yesu, kuko uri Imana yacu ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.